Dream is going to be dashed as Ambrose missile drop kick top rope into the cover hooks the leg now imikino irakundwa iraryohera kusha bya bindi barata ihoza imbaga igashyiramwe abatabyumvaga kimwe rimwe na rimwe igitera agahinda no mubabaro igashwanisha abari inshuti mu gihe gito gusikana tuma ubuzima bwa bwiza nkuko abizi ibinyabuzima babitubwira iyo ariko ngo igihe ifite amateka atangaje aho mbere kukubwira umwe ku wundi twahera ku gihugu cyakomotseho imikino ihuza benshi kurusha iyindi ku isi nzima Ubugereki ku ntango Abagereki bari abantu basanzwe abenshi bari abashumba abandi bakaba abarobyi biberaga ahantu hatameze neza hafi y'inyanja Abagereki bose bavugaga ururimi rumwe ndetse bagasenga imana zimwe aba bakaba baragiye batera imbere buhoro buhoro biza kurangira bigabanyijemo amatsinda ari nako buri tsinda ryakoze umujyi waryo wayoborwaga kwawo iyi migi yaje kwitwa imigi y'Abagereki yabaye intandaro y'amateka maremare ngo yabagare nk'uduhugu duto aho yahurizaga hamwe abantu batarenze 600 aho kenshi na kenshi yakundaga kurwana hagati yayo bigatuma abami bayoraga batararamaga ku ngoma mu kinyejana cya 6 mbere y'ivuka rya Yesu imwe mu migi yaje kugaragaza itandukaniro yarimo Athene Sparte Corinthe na Thebe iyi migi buhoro buhoro yagiye yigarurira agace kose k'Ubugereki ari nako ikaze ubucuruzi bwayo bwo mu mazi nubwo iyi migi yabaga itandukanye kugira imico imwe ngo ni kimwe mu byatumye Ubugereki bwakera bo bigihugu kimwe nubwo politiki ngo yabaga itandukanye mu gihe ku wundi abango bahozwaga n'ururimi hamwe n'imyemerere bagahurira no mu bikorwa bitandukanye birimo imikino bateguriraga ibigirwamana byabo by'umwihariko cyabo gikuru Zeus ikabera ku musozi wa Olympe ikitwa imikino Olympique Jeux Olympiques imikino olympique ya kera amateka avuga ko yahimbwe na Heracles na Zeus Heracles bivuga ko yakoze imirimo 12 igoranye nkuko abize amateka babizi ko amaze kwirangiza isa yubaka stade olympique ku musozi wa Olympe mu rwego rwo guha agaciro Zeus hambere ubundi ngo hakunaga gukinwa imikino mike irimo gusinywa ku maguru hagakinwa gukirana hamwe no guterura ibiremereye mu gihe cy'imikino intambara zose zarahagararaga bakabanza bakarushanwa maze batunze bagahabwa imitende Abagereki bavuye mu mijyi itandukanye nibo babaga bemerewe kwitabira ino mikino mu gihe igihe yabaga ikinwa byajyanaga n'ibitambo bitandukanye bahaga imana yabo Zeus nkuko twabikubwiye gukirana n'umwe mu mikino abimbura iyindi mu gukinwa mu mikino olympique ahariko gukirana bizwi nka wrestling n'umwe mu mikino njyarugamba nka karate kung fu taekwondo boxing n'indi itandukanye ikinwa n'ikiremwa muntu bafatana bumva n'imitsi gukirana ngo cyane n'igikorwa cyifashishwaga kugira ngo bace impaka hagati y'abantu baga bahanganye nk'uko byagendekeye Yakobo ubwo yahindurirwaga izina kitwa Israheli nyuma yo gukirana n'umumarayika none abamukomotseho akaba yarabaraze kuba indwanyi nkawe si bose bahora mu ntambara zidashira amateka avuga ko gukirana byatangiye gufatwa nk'umukino mu myaka 1500 bitambutse ubwo abaturage b'i Babiloni hamwe nabo mu bwami bwa Misiri bawukinaga umwaka wa 1945 nyuma y'urupfu rwa Yesu Kristo hatangijwe umukino wa somo mu Buyapani uwo mukino ukinwa hashushanywa uruziga ruhanganye n'amo bantu babiri hagategezwa kureba uza kurusokamo mbere kugira ngo afatwe nk'uwatsinze uko imyaka yagiye ishira indi gataha hagiye haduka uburyo butandukanye bwo gukirana burimo bwatangijwe ku bufatanye bw'Abagereki n'Abaromani buzwi nka Greco-Roman Wrestling ubu bwaje kugaragara mu mikino olympique ivuguruye ya mbere cyo mu mwaka wa 1896 Modern Olympic Games uburyo Greco-Roman Wrestling yakinwagamo ni uko umukinnyi wa guhanganye n'undi yasabwaga kumuterura akaba yamutanga gushyira hasi igice runaka cy'umubiri kugira ngo afatwe nk'uwegukanye intsinzi gukirana kandi byatangiye kujya ku rundi rwego ubwo mu mwaka wa 1953 umuryango w'abaherwe baba MC Mahons bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bashingaga ishyirahamwe ryitwa Capital Wrestling Corporation rizwi nka World Wrestling Entertainment WWE ikinwa mu mukino wa catch kugira ngo wemere iriya catch ahantu wenda mvuga ko ifite infect ikomeye cyangwa se ingaruka mbi nyuma nuko mbere y'uko ujya gukina cyangwa se winjira muri piste umanza gusinyira ubuzima bwawe ubwo ubumeze nk'umuntu wenda ugiye
kugira kwiyahura reka nze mbyite gutyo wenda mu kindi kinyarwanda sinzi ukuntu nabivugamo kuko banetralize uyu mubiri wose hasi vuye mubiri ntago uba wumva bamutera ikinyakiri general ariko mu mutwe agakomeza kubaho rimwe na rimwe uzajya gusanga bari no kumukubita ariko ukabona ubwenge ntabwo uzajya gusanga ntago bakubita mu maso muri kaci kigice ni ikizira hano ni ikizira ariko bakubita hano hasi nuko baba banetralize kugira ngo babibone mbere y'uko bemva ko icyo kinya cyamufasha hari akantu kameze nka grafeze bamanza bakamutera kugira bumve ko umubiri we utari kumva ariko bakabona ko mu mutwe afite ubwenge bakabona kumwemerera kujya muri piste kinje ya kabiri iyo vuye muri piste bamutegeka kujya muri ice byibuze iminota 30 kugira ngo umubiri we wongere ugaruke ajye muri ice yicaremo mpaka igihe ya neutralization iramushiramo noneho nyuma bagakora iki bakahita bamwemera bakabona ko ubuzima bwe bwagarutse aba ari abadokteri benshi cyane nyuma uzajya gusanga birabaje mu Rwanda rero rimwe na rimwe ujya gusanga ugasanga ibyo bintu byose biramutse bihari wenda ibinya byo byaboneka izo ice zaboneka ariko iyo safety y'iyo ring nicyo byaba ikibazo aho ukinirwa Catch ikinirwa mu kibuga nk'icya boxing kizwi nka ring gikozwe mu buryo bwa mpande enye kigapima hagati ya metero 4-6 kizengurutswe n'imigozi ikoze mu byuma bene kuno gukirana kurihariye bitewe n'uko bamwe babibona nk'urugomo kuruta uko byaba ari umukino impamvu ngo nta yindi ni uko hemererwa gukoresha uburyo ubwo aribwo bwose mu kwirwanaho nk'umutwe urutugu inkokora ibipfunsi imigeri n'ibindi bikoresho birimo inyundo intebe ameza inzego n'ibindi nk'uko bigenda mu yandi mashyirahamwe y'imikino njya rugamba WWE nayo itegura amarushanwa atandukanye haba mu bagabo n'abagore aho abakinnyi bakina ku giti cyabo cyangwa se bagakina bari mu makipe bizwi nka tag teams abakinnyi bahatana hagendewe ku byiciro bashyizwemo ari byo Raw, Smackdown, NXT, Cruiserweight n'ibindi itandukaniro rya WWE n'indi mikino njya rugamba ariko ni uko umukinnyi ashyirwa mu cyiciro nka Raw cyangwa Smackdown hatagendewe ku birapima cyangwa indeshyo ahubwo akagenderwa ku buhangange bwe n'igikundiro agaragarizwa n'abafana ikindi kandi ni uko umukinnyi washyizwe nko mu cyiciro cya Smackdown gikinwa buri wa gatanu nijoro aba yemerewe kuba yahatanira mu kindi cyiciro nka Raw gikinwa buri wa mbere nijoro WWE ihatanirwamo imikandara irimo WWE Champion na WWE Universal Champion ihatanirwa mu mihango itandukanye nka Royal Rumble Hell in Cell Summer Slam na WrestleMania ifatwa nka Champions League y'umukino wa catch igitangaje kurusha ibindi nuko imikino amarushanwa n'imihango muri WWE bitegurwa hagendewe ku kitwa story lines bisobanuye ko imikino iba yateguye guhera ku muzi kugeza ku gutoranya uri butsinde n'uri butsindwe uburyo bintu bikorwamo ni nka filime harebwa umukinnyi ukunzwe cyane n'abafana bakamuhuza n'undi w'igihangange ariko wanzwe igikurikiraho nuko abo bombi babashaka ikibateranya kugira ngo bazisobanure binyuze mu mikino mu rwego rwo gushimisha abafana hategurwa ko insinzi iri bwegukanwe n'umukinnyi ukunzwe aha hibazwa impamvu abafana bakomeza gukurikira ino mikino kandi ubundi bigaragara ko iba yateguwe umukunzi wa kace ikintu kimuryohera ni kuriya baza bitayanga bivuga urugero ushobora kuba mu buzima hari ukuntu nkunda wenda urugero nka Johnson cyangwa se abandi bagakunda runaka none kuriya aza muri piste ukabona arimo arikora ibintu urabona arimo arashyushya abantu akaza mbere yo kwinjira muri piste ukumva manje kwivuga kuriya wenda urugero ubona afite nk'umuhanzi runaka wenda nka 50 Cent nka Johnson akunda kwinjira muri 50 Cent kuriya bari abafana ba 50 Cent kuriya baje no ugasanga biriya bintu nibyo bigenda bikazamura abantu muri piste uburyo akubita umuntu ukabona ritayangije akikomanga ibyo bintu nibyo bigenda ugasanga umuntu akunze umukinnyi wa catch ku ruhande rwe ariko urebye
kacha ni umukino ukunzwe cyane ku mugabane w'i Burayi kandi kacha ni umukino uzajya gusanga sanga abantu benshi kubera wenda kutawusobanukirwa no kuba wenda bavuga ngo ni umukino njyarugamba ni umukino w'abagome ni ibintu bitegurwa nkuko habaho gutegura indi mikino yose ibaho ku isi ahariko ngo hari igihe umukinnyi wanzwe n'abafana aba ari utoranywa nk'uri butsinde bitewe n'impamvu zitandukanye harimo yo gushaka gukomeza gukongeza ubukari mu mukino kugira ngo uzongere utegurwe ari nako abafana bakomeza kuwukurikira kuri za stade na televiziyo bityo bikinjiriza WWE amafaranga menshi intsinzi ya gukorana mu buryo butandukanye burimo pin cyangwa se pinfall ni igihe umukinnyi afatira hasi uwo bahanganye hanyuma umusifuzi akaba ari inshuro eshatu yize inshuro eshatu zirangiye wafatiye hasi atinyagambuye birangira atsinzwe submission cyo ni igihe umukinnyi yemeye ko yatsinzwe nyuma y'uko agaragaje ko ari kubabara bitewe n'uko aba ari gukandwa igice cy'umubiri nk'ijosi ikiganza cyangwa ikirenge knockout iba mu gihe habazwe inshuro icumi zikaenda zirangira umukinnyi ananiwe guhaguruka bikanzirwa ko yatsinzwe count out ni igihe umukinnyi aba yakubiswe akananirwa akarenga ikibuga hanyuma ntagisubiremo nyuma yo kumubarira inshuro icumi zose disqualification iyo iba mu gihe umukinnyi atsindwe iyo yarenze ku mabwiriza nk'urugero iyo atangiye kurwana n'uwo bahanganye hataravuzwa inzogera cyangwa se yibasiye abasifuzi iyo ni wrestling gusa nyine ngo ujya gutera uburezi ubundi arabwibanza twakabaye iby'imikino twabihereye iwacu ariko ntari narenga bityo reka ngo usubize inyuma gato ubwo yari amaze umwaka ku butegetsi ni ukuvuga mu mwaka w'1912 Mibambwe wa mbere Sekarongo wa mbere Mutabazi ngo yaje gutangiza imikino olempike mu Rwanda ibera ku ngoro y'ubwami Gasabo kuri ubwo imikino yakinwe icyo gihe harimo gusiganwa ku maguru gusimbuka urukiramende kubuguza kumasha ndetse no guhiga abatumirwa icyo gihe harimo umwami n'umugabekazi abatware n'abayobozi b'imitwe y'ingabo mu bandi batumiwe ni abahagarariye ibihugu by'abaturanyi by'umunyoro Ndorwa Gisaka Ubugesera n'u Burundi abitabiriye ino mikino bagombaga kugaragara ibwami nyuma yo gutoranywa mu mitwe yabo y'ingabo iminsi 40 mbere y'iyi mikino abahagarariye umwami Mibambwe Sekarongo n'Umutabazi babanzaga kujya mu bihugu by'abaturanyi bakumvikana ko nta ntambara yemewe nabo mu minsi 40 yose aha kandi ibihugu birindwi byabaga bikikije u Rwanda byemeranyaga kuzifatanya narwo nihagira ikindi gihugu gishatse kurutera kivuye hanze abatumirwa bahageraga iminsi irindwi mbere y'uko imikino ikinwa mu gihe cyo twakwita ijoro olympique cyakorwagamo imihango itandukanye irimo kwereza imikino bayiraguriza kwiyereka ababyina banavuga imivugo hamwe n'igicaniro ku ntango abakinnyi 112 nibo bahatanye aho batsinze bambikwaga amakamba akozwe mu mabaya y'umusambi nk'ikirango cy'abanyiginya bari ku ngoma uwatsindaga kandi ntabwo yasubiraga ku rugerero ukundi ndetse yatahanaga umukumbi w'inka none se ko amateka agaragaza ko u Rwanda rutagiye rusigara mu mikino ko kiyo twagarutse utaragera mu rwa Gasabo ngo dukirane kahave kandi ubundi bene gihanga ubusanzwe duhosha amatwara ubundi kaci iyo tuganiriye ku mukino wa kaci mu buzima busanzwe hari abantu benshi badahita babyumva kuko uri ahantu hamwe gusa ariko abandi tubibona ku mateleviziyo tukabireba ahandi ubundi kaci mu kinyarwanda cyiza ni umukino usa nk'aho ari uwo gukirana twebwe iyo tuje mu gukirana mu kinyarwanda hari amategeko runaka kuko ni ugufata mugenzi wawe ukamufata paka umugejeje hasi ukamunesha hakabarwa cyangwa se akavuga ati ngiye ndemeye ariko kaci icyo gihe iyo tugiye muri kaci hahita hiyongeramo akandi kantu ko kuba wakubita mugenzi wawe igifunsi ariko atari cya kindi cy'umwuga cyangwa se umugeri icyo gihe rero ujya gusanga ugasanga abantu benshi bitewe n'ukuntu bavuga amabwiriza ya kaci agenda cyangwa se amategeko ya kaci mu Rwanda cyangwa se muri Afurika tutabona ukuntu tuwukina niyo mpamvu ujya gusanga ugasanga wibereye ahantu hamwe niyo mpamvu uzajya gusanga ibihugu biri imbere byawumvisha cyangwa se biwuzi ujya kuranga nk'urugero natanga urugero nko uriya mukino wa WDA kugira ngo ubashe kuba wabijyamo ni uko byibuze hari amabwiriza runaka ushobora kuba wagenderaho
kugira ngo uriya mukino kinwe hari ibintu byinshi bigomba kuba byakurikizwa catch kugira ngo witwe catch nuko umubiri warawunetralize bira iburayi umubiri warawunetralize uburyo bawuhereza ikinyarunaka rumara ashaka kumara amasaha abiri n'igice cyangwa se atatu bari gukena icya kabiri ni umukino ushobora gukinirwa ahantu hari safety ihagije ring yaho igomba cyane sara ahantu bakinira ugomba kuba ufite safety ihagije kuba umuntu wenda urugero yabanze umutwe hasi nta kintu yaba cyenda umuntu yamuterura akamukubita ikintu hasi nta kintu yaba ukajya gusonga sanga rero hano muri Afrika ndetse no mu Rwanda muri rusange ntago uwo mukino abantu benshi bari bawumva benshi bibwira ko abakinnyi batandukanye bo mukino wa wrestling nka Roman Reigns, Brock Lesnar, John Cena n'abandi ngo atari abantu bafite umubiri nk'ubikiremwa muntu bitewe n'uburyo bakwitwa cyane ariko bikarangira nta maraso bavuye abateguriye imikino barabasobanura uburyo uyu mukino ari ingorabahizi bagasobanura imvune ziwubamo ari nako basaba ababyeyi b'abana bakiri bato kubabuza kuba bagerageza kwigana ibyo babubonamo uyu ariko wagiye unagaragaza imfune zikomeye zirimo nk'iyabaye mu mwaka w'1999 yasize Darwin Drozdov abaye paralize kugeza na magingo aya aha kandi Owen Hart we muri uwo mwaka yaje kwitaba Imana nyuma gusimbuka ahantu hareshya na metero 24 ari gukina nyuma y'ibyago nk'ibyo n'ibyagiye bibibanziriza haje gushinga ibigo bitandukanye nka WWE Performance Center yashinzwe mu mwaka w'2013 ikaba ihugura abakinnyi ku bijyanye n'imikinire ndetse ikanabavura hakoreshejwe imiti bafasha gukomeza amagufwa n'imibiri yabo kugira ngo atibasirwa n'ibyago byo kuvunika cyangwa se kuva amaraso ngayo nguko nawe ndizera ko ushubijwe ku bibazo byinshi bibazaga ku mukino wa catch ndetse n'impamvu utari wagera mu rwa Gasabo byinshi kuri iki kiganiro twabiteguye twifashishije inkuru ya Blaise Mukwende nziza ya igihe.com ngaho komeza urugero n'ibindi biganiro igihe sports yaguteguriye njye wumvaga na Rijado dukuze.